None wewe kuba wampaye udufaranga twawe, warakoze kuba warampaye udufaranga twawe. Rujya ruzu nini koze ko wampaye, yasanze imifaranga we, warakoze. Nange uzampa inzu nyiza. Wavuze ngo ati mu rugo ngo ati uzampa inzu nziza zo gukubita amashini zo nituzo zoguha, nange zogwa tuno dutw'intama zino tubwire gutya nawe ayo matwi maze ndayakuruwe yeye ngizuye ku ayawe bambe zoye kuru nuko runywa na ibi na none kwamaye twa dufaranga twari twose irakura. None twagwaruzu rwawe rwatabaguritse, nange umvire mu nzu nimba waragiye rero ujya musozi n'uwanjye wose wo niyubakiye, ariko we tayi wawe aha hari ibyatsi byiza vy'ihene. None ufite amafaranga, dore ayo matwi yawe navuze nzoyakurana y'inka, siwemeye. None wowe kugiye kunyaka inzu yawe wahetse ndakibereramo. Wewe ufite inzu zigera no muri 20, ariko njyewe mfite ibirato byiza, ariko wewe ufite ibizu. Dore ukuntu uri umukire, dore inzu ufite wiyubakiye abantu byawe byatabaguritse. Ugende umvire mu nzu cyangwa naguhe rwa runzu watabaguritse, sinoyivamo nange. None ugiye kunyaka inzu yawe kandi ufite izindi miliyoni, kugiye kuyinyaka. Dore ukuntu gahagaze, dore nawe ukuntu uhagaze, dore ukuntu urakaze, dore bino byenda wajya byenda watwagwana wowe aha wajya gukubita jena gusunika rwariyo. Nje nisira na papa, nje nisira na mama. Papa wanjye ni umukire, mama ni wo mukire cyane. So yakuguriye imyenda dore. Oya, ni papa yayingoreye, nawe reka kwirata. Nawe reka kwirata, ahubwo no gusunika we no guta mu manga, je no guta mu mazi, je no guta muri wese ukarara yumurajya amavyi, je no kujugunya mu je no kujugunya kuri murasoneka. Nagikuri.